Itorero ryubatse ibigwi mu mbyino gakondo mu gihugu cy'u Rwanda, Inganzo Ngari rigiye kwizihiza igihe kigera ku myaka 20 rimaze rishinzwe. Itorero Inganzo Ngari ryatangiye mu mwaka w'ibihumbi 2006, rikaba rigiye kumara imyaka irenga 20 rikora mu gihugu cy'u Rwanda. Iri ni itorero rimaze imyaka myinshi kandi ryamenyekanye cyane mu gihugu cy'u Rwanda, ryagiye ryitabira gahunda zitandukanye za leta zirimo kwitabira imbyino zitandukanye, ibirori bitandukanye mu Rwanda. Iri ni itorero ryubatse ibigwi mu Rwanda by'umwihariko nyuma y'urukerereza, ari ryo torero rikuru ry'igihugu. Inganzo Ngari kandi ni itorero ririmo abasore n'inkumi bashyashya bagiye baza mu myaka itandukanye. Byumvikana neza ko abari barimo cyangwa se abaje muri tangira batakirimo benshi na benshi, gusa byagiye biba uruhererekane hanyuma hakazamo abandi bantu barimo inganzo yo kuririmba nk'uko ryitwa Inganzo Ngari. Iri ni itorero rimaze igihe kinini, nubwo ritigeze ritangaza neza igihe rizakorera iki gitaramo, birumvikana neza ko biri muri gahunda zaryo kandi ko biri muri gahunda bya vuba na vuba. Ni itorero ryagiye ryitabira gahunda za leta zitandukanye zirimo nko kwibuka, gufasha abatishoboye, gutanga umuganda n'ibindi bitandukanye nk'uko byagiye bigaragara muri iyi myaka irenga 20 rimaze rikora, cyane cyane ko byagiye biba mu bihe bitandukanye. Kuva mu myaka ya kera hagiye haba amatorero akomeye mu gihugu cy'u Rwanda, hanyuma bikarangira rwose amwe n'amwe acitse intege. Gusa itorero nk'urukerereza Inganzo Ngari ni amatorero amaze kubaka ibigwi mu Rwanda by'umwihariko kuva mu myaka ya kera, kuko ni amatorero akuze cyane. Ni amatorero arimo abantu b'ingeri zitandukanye bafite impano yo kubyina, kuvuza ingoma no kuririmba cyangwa se kuvuza ibindi bintu bitandukanye byifashishwa mu kugira ngo itorero ribyine cyangwa se rigaragaze iserukiramuco ahantu runaka. Abakurikirana injyana gakondo bya hafi ngo biteguye kumenya neza aho iki gitaramo kizabera, hanyuma bagagura amatike yabo vuba na bwangu. Hano wisanze ni ku Tefa Rwanda. Komeza udukurikirane umunsi ku munsi umenye amakuru yacu, ibiganiro byacu n'ibindi. Njye nitwa Elize Taifa, ndabashimiye cyane. Imana ibarinde kandi ikomeze ibane namwe. Ciao ciao.